aje kundeba kuita gushya kuri mare kuko sinabasha kuvuga yego kubise kuri mare yinjiye mu cyumba asanga merewe nabi ahita ko asubizayo abana akingaho araza afite akaguru kamwe akagarura fata n'akandi arakagarura urufunzi rw'amaraso ruraza nawe ibi bintu ndi kubivuga numva ari ibintu bimumereye yego birumvikana numva ari ibintu bimumereye. Mwaramutse neza rero nshuti bakundwa, mwaramutse neza mwese abakurikira Kayireme TV. Umunsi mwiza, weekend nziza, nizera ko mukomeje kugubwa neza. Uyu munsi rero by'umwihariko nagize ubuntu bwo kwakira umwe mu babyeyi, umwe mu bakunzi ba Kayireme, umwe mu bakunzi b'ibiganiro dukora haba kuri Kayireme haba ndetse n'ahandi tubikorera hatandukanye, wifuje ko tuganira ariko kandi afite n'icyo ashaka kubwira audience cyangwa se abakurikira Kayireme n'abakurikira ibiganiro byacu. Muri make ubu buzima turimo ni ubuzima nakubwira nshuti yanjye butoroshye, ni ubuzima, urugendo rwo gushaka ni urugendo rutoroshye. Muri uru rugendo hari abagenda rubavuna, hari abo rugenda ruvuna, rusigira ibisage, rusigira ibikomere, rusigira inzira zigoye. Bisaba rwose kuba maso kandi nyamuneka uru rugendo rwitwayemo neza ntugire uwo rusigiramo ibikomere, n'Imana yazaguha umugisha. Ariko hari abantu bafite urubanza batazabona uko bikiranura narwo bitewe n'ubuzima bubi babeshejemo abandi muri uru rugendo rwo gushaka. Twitonde kandi twihangane kuko iyo wafashe umwanzuro wo gushaka uba wabaye umuntu mukuru, ugomba no gufata icyemezo cyo kugira gute, cyo kwitwara kigabo, cyo kugira ngo abo ubyaye, uwo mushakanye nawe azavemo umuntu ukomeye. Mbahaye ikaze rero muri iki kiganiro. Uyu mubyeyi reka atwibwire amazina. Mwitwa? Turavuga cyane. Murakoze cyane. Amazina nitwa Rugira Petero Nira, ndi umubyeyi mfite abana 8, abo nabyaye ni 6, ababiri ndera, urugo ni Rwamagana. Urakoze cyane. Ngira ngo wadusubiriramo ukatwibwira. Amazina nitwa Rugira Petero Nira, ndi umubyeyi mfite abana 8, 6 nabyaye na 2 ndera. Na 2 rero. Afite abana 8, 6 yabyaye na 2 arera. Uwo ni Petero Nira. Petero Nira, urugendo rwawe rwo gushaka rwari ruhagaze gute? Byagenze gute? Mu kubaka urugo kwawe ubibara gute? Byagenze gute? Mu kubaka urugo kwanjye mbona atari n'urugo rwabayeho, mbona ntazi amazina byitwa, kuko mu gushaka kwanjye ntabwo ari bya bindi umuntu ahura n'undi ngo bateretane bashimane uhite mu buzima bwo kubana n'umuntu wahisemo. Ntabwo ariko njye byagenze. Navuye mu rugo iwacu nje gushaka akazi mu mujyi i Rwamagana. Hageze mpahurira n'abandi bantu turamenyana. Mu kumenyana rero nabo bakajya baza kunsura ariko njye ntajya kubasura kuko aho babaga ntabwo nabaga mpazi. Umwe muri bo rero arambwira ngo njye kumusura, ndabyibuka hari ku cyumweru, hari muri 2005. Hanyuma mvuye gusenga, mvuye mu materaniro, uwo mukobwa arambwira ati tujya njye kunsura, ariko yari afite misiyo yahawe n'undi muntu. Hanyuma ngenda ngiye kumusura, twinjiye mu nzu dusanga nta muntu urimo. Arambwira ati ihangane njye kora ko mama yagiye mu baturanyi. Aho hantu hari restaurant, hari akabari, hari hatuye n'abandi bantu. Ibyo sinari bubyiteho kuko uwo nari njyanye nawe nabonaga ari mugenzi wanjye. Aho umukobwa mugenzi wawe? Ari umukobwa mugenzi wanjye. Ariko siko byagenze, ntabwo ari umuntu mugenzi wanjye, yari yahawe akazi ko kuntwara. Yego. Uwo muntu yanshiriye, twigeze guhuraho, arambwira ngo ashaka ko tuba inshuti, ndamubwira oya ntabwo byakunda. Ariko arangije arambwira ngo igihe kimwe uzisanga uri mu biganza byanjye. Ariko nkumva nyine ibyo ntibyashoboka kuko ntijyanye bitashoboka. Kandi icyo gihe wari ukijijwe? Yego. Mu nyuma rero umukobwa tujyanye, tugeze mu nzu dusanga nta wundi muntu uhari,
arambwira ati hangane ndebe ko mama agiye mu baturanyi. Arasohoka yasize ansukiye amata mu gikombe, yaramaze kumenya ibintu nkunda, twarayakoranaga kenshi. Hanyuma amata ndayanywa, yari yasize afunze n'isorori n'igitoki kirimo ibishyimbo bitekeweho. Arasohoka agiye kureba umubyeyi we, ariko umubyeyi we ntiyahabaga, habagamo uwo muntu wari wamuhaye misiyo. Uwo mukobwa yari akijijwe se ubwo? Niba abapagani bo mu nsengero. Bo mu rusengero. Mu rusengero habamo abantu benshi, habamo ubwoko bwinshi, habamo akazi gatandukanye. Yego. Hanyuma rero naherutse njya mperukanywa, ndasinzira mu ntebe nk'uko nicaye muri iyi, nakangutse nsanga ndyamye mu buriri bw'umugabo, kandi nkanguka nsanga nambaye ubusa. Hanyuma arambwira ngo ni gutya nabikoze, ubu wabaye umugore wanjye. Urumva ahantu nakangutse nsanga. Muri make ayo mata baguhaye bari bayashyizemo ibisinziriza? Ntabwo nzi ibintu bashyizemo, ariko mperuka mperukanywa, ntangira mu ntebe ndasinzira nkanguka ari gute nisanga. Arambwira ngo uyu munsi wabaye umugore wanjye. Umva ahantu umaze umunsi wose ntiwavuga ngo uravuza induru, kandi abantu bagobonye wijyanye, nta wundi muntu wagushoreye, wiyinjijemo, bakinze, ukibaza uravuza induru gute. Nubwo buryo nashatsemo. Ntiwanasubira iwanyu wenda, ntiwasubira mu kazi ngo ujye kureba umuganga wenda agufashe kudasama inda cyangwa se kutandura sida? Ubu bwo iyo umuntu bamusambanyije kwa muganga baramufasha, ari inda ntiyinjire, ari na sida ntayirware. Icyo gihe ntago nabitekereza ko n'icyo gihe byari bitaraba. Icyo gihe sinabitekereje, ariko nimbitekereza ntibyari bukunde, kubera ko namaze ibyumweru 2 ntarasohoka hanze, ntemerewe kureba hanze ngo natoroka nkagenda. Yego. Ibyo byumweru 2 byashize narwaye kubera kutarya no kutanywa, numva mfite agahinda ko gushaka gusohoka ngo nigendere. Hanyuma bansohoye banjyana mu bitaro. Mu kunjyana mu bitaro basanze ntwite. Namazemo nk'ukwezi ndwaye udasohoka. Namaze ibyumweru 2 mu nzu, mva mu nzu banjyana kwa muganga marayo ibyumweru 2, ubwo kandi ndayujuje ukwezi. Urumva ntago nari gusubira iwacu njyanye iyo nda. Uwo muntu sinari nzi ngo yitwa nde, nawe ubwe ntiyarazi ngo nitwa nde. Nuko kuntu nashatse, nuko kuntu urwo rugo narubayemo. Mu nyuma rero hari hambere bagiterura, mu nyuma uwo mwana nza kumubyara. Ushaka wegame niba nawe ufite ikibazo cy'umugongo. Yewe umugongo. Mu nyuma uwo mwana nza kumubyara. Imana mu mwana mwiza, ariko avutse ari mwiza nabyo ndabizira. Arambwira ati ni gute wabyara umwana uw'inzobe gutya, abantu bari kumbwira ngo umwana ni wabaraga. Nkamubwira se basi kuva twahura hari undi mugabo wigeze ubona mpura nawe, uretse no guhura nawe hari uwo bwansangane mpagaze nawe. Ati ibyo bintu ntabwo ndi kubyumva. N'icyo gihe umwana ari uruhinja, yari ataragishyize n'ibyumweru 3, afata ibintu byose byo mu nzu arabigurisha, ndahaguruka njya iwacu. Ngeze iwacu bati twarabivuze ko uzazana Nyamweru, twarabivuze ko utagarukiraho. Ubwo nahabaye ukwezi kumwe. Ababyeyi bari bakiriho? Mama wanjye yari agihari, n'abavandimwe banjye b'abakobwa bamwe bari bakiri mu rugo. Ubwo ibyo kubivuga babitewe n'iki? Ibyo kubivuga nari narabyariye mu rugo umwana w'umuhungu. Hanyuma navuye mu rugo mpunga kandi igitero cy'abandi bantu, ntinya ko nshobora kongera gutwita. Ariko umwana wanjye yarakuze, yaramaze kugira imyaka 3. Ubwo uwo wamubyaye ufite imyaka ingahe? Nari mfite 19. 19. Yego. Ubwo wari uhavuye rero ufite 21 ujya mu kazi. Hanyuma urumva umugabo twahuye ntaramara n'amezi 2 mu kazi. Yego. Mbashatse muri ubwo buryo. Bivuga ngo no gutotezwa k'umwana w'umukobwa wasamye inda akayisambira iwabo nabyo bifite uruhare runini mu guteza ikibazo wa mukobwa mu rushako. Nabyo bimugiraho ingaruka nyinshi cyane,
kuko akenshi ibintu bimubaho ntabwo ari amahitamo ye. yego Hari ubwo bimubaho atari amahitamo ye, avuga ati basi uyu munsi ushire nta kundi kuntu nabigenza, yego akabikora yirengera ariko abizi neza ko ari bimubabaza. yego Hari ubwo bimugiraho ingaruka, yabona umugabo umushima, kuko ntabwo ibyo by'uko wabyaye biri ku cyapa ngo umuntu agenda abisoma abikurebaho, bisaba ngo umuntu mugiye kujyana abyemere ko wabyayeho, wabimubwije ukuri mukabana. Ariko iyo mugezeyo rwa rukundo yagukundaga mugihura rurashira akagutoteza, wakibuka ukuntu iwanyu bagutoteje, wakibuka nawe ukuntu ari kugutoteza, abenshi bivamo no kwiyahura. Hanyuma rero nanjye n'ubwo buryo navuye mu rugo. Mvuye mu rugo nari nzi ko ngiye gushaka ubuzima bikazagenda neza, ariko ntibyangendekeye neza. Ntabwo byangendekeye neza. Nyuma iwacu baravuga ati ntabwo rwose byakunda uwo mwana umushyire papa we ugaruke wicara. Nkibaza ukuntu nakikuraho umwana w'uruhinja, mba sinabishobora. Ndongera ndatega ndagaruka i Rwamagana. Mu kuhagaruka nta wundi muntu nari mpazi keretse abantu twahuriraga mu rusengero, urumva nta bucuti nabaga mfitanye nabo. Naraje ntagira urugendo rwo kuba inzererezi nkajya ndara mu bikoni by'abantu, naba ntaraye mu bikoni by'abantu nkarara mu bihuru. Ariko umwana wanjye mu gitondo twahura, wamureba ukuntu asa ukangirira mu ukampa amafaranga. Ayo mafaranga yahoraga ku gitenge, sinabaga nakinjira n'ahantu ngo mfate icyo kurya nkinywe, cyangwa se ngo mfate icyo kunywa n'icyo kurya, mfate ubuzima nyine numve ko nanjye ndi kurya cyangwa se biri kumanuka. Nari nararwaye indwara yo kunuka itabaho, numva sinigeze ndyama nk'umubyeyi ngo nduhuke, ntabwo byakunze. Rero kwa kundi umubyeyi yanywa igikoma akarya akageza igihe cyo gukira, ababaye abagore bari kubyumva, ibyo njye ntabwo nagize umugisha wo kuryama ngo nkire nongere nisuganye mbe umukobwa cyangwa se mbe umudamu ufite ubuzima. Nyuma umwana wanjye aza kugira ibihe, ntabwo nigeze ngera hashika ko sinari mpazi. Ndavuga akamaro njye kwa mubyara wanjye, mbabwira ibibazo mfite aharenda baranamfasha kumenya kwa muganga. Ariko mparebye ndahatinya n'ukuntu nari imeze. Niyicara ku muhanda, haza umuntu w'umumama yibereye muri siporo, arambaza bite kuri hano kuri kuzuba, mbura icyo musubiza mu impapuro. Arazisoma, amaze kuzisoma ahamagara umushoferi we, nzanira imodoka mfite umushyitsi. Umushoferi ahageze abona ndi umusazi, kandi kuko n'abanshagaho bose bagendaga bahunga bazi ko ndi umusazi, ariko n'ubuzima bubi bwari bugize ko. Umuntu aranjyana afata imiti yakoreshagamo amavuta yitwaga Samuna, arayikoresha, arakarabya umwana, arayimukuba, asigaho imiti yari hari yo gukoresha amavuta, yo gutunganyisha amavuta. Arangije aramuryamisha nanjye kandi nshakira umuganga ugomba kumwitaho. Aho mariye gukira n'umwana yakize, ansubiza i Rwamagana, ariko arambwira ati igihe cyo kurangizanya n'uyu mwabyaranye ntabwo ari iki ngiki. Njye Rwamagana nshakira inzu, ampa ibikoresho by'ibanze. Inzu ntarayimaramo n'amezi atatu yaburagaho iminsi. Nacuruzaga inyanya n'imboga, ntashye nimugoroba mbona inzu irakinguye, kagira ngo ahari banyibye, ariko ninjiye nsanga harimo umuntu. Ndamubwira nti kuki wankinguriye inzu, ninde waguhaye uburenganzira? Arambwira ngo ariko hano ni iwanjye. Mu mutima ndavuga nti reka ndeke kwisaza, ahari ibyo aba ari byo byiza kugira ngo hatazagira umuntu unsuzugura ko nta mugabo mfite. Nsubirana nawe muri ubwo buryo. Ariko mu gusubirana nawe arayibona ko ubuzima bwahindutse, arayibona ko twasubiye inyuma, twananutse njye n'umwana wanjye, umwana afite ibikovu byinshi, n'ubu afite inkovu hano mu mutwe itagisiba. Hanyuma arambaza byabagendekeye gute, ndabimubwira, ndabaze kuki waduhemukiye, kuki wangize kuriya. Arambwira ati agenda ambwira abantu bagiye bamugira inama ngo nandeke.
hanyuma mfata umwanzuro wo gusubirana nawe gutyo. Urumva aho yagiye kuba sinzi ibyo yagiyemo, aho ndi nawe ntazi ngo byangendekeye gute, nta kwipimisha nta kugira gute, ariko Imana iyo izigamye ubuzima bw'umuntu ibuzigama atari uko akora neza, ahubwo ari imbabazi zayo. Hanyuma ko tubura amafaranga yo kwishyura inzu nini dukwiriye, tukagenda twigira inyuma tugera aho dukodesha na chambrette. Tubyaye umwana wa kabiri twamubyaye turi muri chambrette, ndamubwira ntabwo bino bintu byakunda, ntabwo dukwiriye kuba mu nzu ingana gutya pe, ntabwo bibaho. Ati ubwo njye nta bushobozi mfite, nshaka inzu y'icyumba na salo. Urumva gucuruza byahise bihagarara, gutwita umwana udafite umuntu uri bwite kuri uwo muntu utwite, uri gusubira muri bwa buzima bwo kwibaza nkaho utamufite. Gucuruza byahise bihagarara, ntangira gukora ibiraka byo gufura. Nkafura amafaranga nkayabona, nkajya ku isoko nkagura utwenda, yasagutse nkaza nkashaka ibyo kurya. Ejo nabona aho mfurira 5 nkagenda nkishyura ako kazu, nabona 2 nkabwira nyirizo dore amafaranga mfite nayabuyabitse. Ubuzima bwo muri chambrette uvuga wiki hagati y'abashakanye? Ubuzima bwo muri chambrette ni bubi cyane, ni bubi kuko n'umushyitsi yaje kugusura, uburiri bwawe buraha, washyizemo akarido, injerekani, amabase, isafiriya, usanga ari akajagari. Ni ubuzima bwa kimayibobo. Iyo mukoze imibonano mpuzabitsina, abana umwana ibyo ari byose yaramaze kugira hafi umwaka, imyaka 2, 3, urumva n'umwana uzi ubwenge, ntabwo bishobora kumwafekta. Icyo gihe ntabwo bibaho ku bushake bwawe, umera nk'ufashwe ku ngufu kuko wowe uzi ko umwana uri kumwangiza, ariko umugabo we ntabwo abitekereza kuko uwo mwana aba atanagitekereza ko uwo mwana ahari. Icyo aba akeneye ni wowe. Rero iyo ufunguye ubwonko bwawe ukamera nk'aho agukoresheje, wisanga umwana wawe umwangisha akiri mutoya. Rero rimwe na rimwe hari ubwo umugore abyanga aho ati simbishaka, akaba arizo ntandaro zituma umugabo ashobora kujya hanze n'amakimbirane, kandi atari wowe ubikoze, ahubwo inshingano ze zamunaniye atakihangana amaze mujya ahantu habakwira. Ubuzima bwa chambrette rero ni ubuzima bwa kimayibobo. Ntabwo ari bwiza. Icyatumaga adashaka akazi cyabaga ari nk'iki wibereye? Akazi yarakabonaga, yari umufundi, ariko yamara guhembwa nimugoroba agahita ajya mu kabari. Hari ibintu byitwa ngo ni ibiryabarezi, akagenda akajya mu biryabarezi akanywa, agakina ibiryabarezi, bikarangira atashye nta mafaranga asigaranye. Hanyuma yagera mu rugo kandi agashaka n'inshingano zanjye nzubahiriza. Nareba umwana wanjye nkabona ndimo ndamwica nta hantu mfite nzamurerera, rimwe na rimwe nkabyanga rero amakimbirane akava aho ngaho. Mu nyuma binshanze njya kuganiriza umuntu nari nzi ko afite amazu menshi adakoze, atari yuzura. Arambwira tuzazenguha inzu, inzara yimpa, ariko umugabo amaze kunyaka ari y'ubuntu. Twarashwanye kurusha yanga kuyijyamo, twarashwanye kurusha indi myaka yose twashwanye. Nyijyamo atashye asanga nimutse, arambwira turansuzugura, unshyira mu nzu y'ubuntu kugira ngo abo nzajya mba nsangira nabo bajye banyurira. Ndamubwira mu gihe nta mbaraga dufite zikodesha, usangira nabo ubundi gute? Mu gihe nta bushobozi ufite bwo gukodesha inzu tubamo, reka umuntu uduhaye inzu tuyibemo, yikora isuku. Se uzayikora isuku, njye uzajya uhaharura, njye uzajya uhakubura, njye uzajya uhareba, si wowe. Inzu tuyibanamo nabi, bigeraho nyine nzambwira ati ejo umugabo atazantega akangirira nabi mu nzu yanjye. Nabyaye umwana wa kabiri, turi mu nzu y'icyumba na salo nishyura 10,000. Rimwe na rimwe akaza yafite nkayamwiba kuko kuyama ntabwo byashobokaga. Yabyuka yabuze induru zikavuga, ngahita mubwira ngo aho wanywereye niho wayasize.
hanyuma ariko ngeze aho n'ubwo buzima bwo gufata amafaranga ye atayampaye nabwo ndabuhabwa, ndavuga ejo atazantera icyuma cyangwa akankubita ingumi nkapfa. Ubuzima bugenda bubiha none hagera azinukwa ikintu cyitwa urugo rwe, akajya aza nijoro. Urumva mu nzu y'icyumba na salo ufite abana babiri bamaze kumenya ubwenge, ufite uruhinja narwo rukureba ukamenya icyo ukoze, yataha nijoro ati vayo hano, bati kuramo umwana aryamye muri salo, ubundi uramuhetse, ukibaza aba bana bazakura gute, ukabona ni ikibazo gikomeye. Rero yageze aharumbikira mu bagore, bigeraho nyine byanga bibura ishusho. Ariko bibuze ishusho ndihangana. Hari ukuntu abagore bibana twihangana tukarenga no kwihangana bikitwa icyo bita kwihambira. Kwihambira, umuntu yihambira kubera iki? Umuntu yihambira kubera ko nta musaza we afite ari bubwira ati byanze, nta musaza avuga ati ngwino ugiye muri iriya nzu nta mukiriya urimo, ubu yibayemo n'abana bawe, ntawe uhari uri bukubwire, nta papa wawe nta mama wawe uri bukubwire uti. Wajije ikibazo kivuga ngo ese iyo ubirebye ukurikije uko kuntu kose izo struggle zose mwabanyemo ubona wizerera mu rukundo? Ntabwo kwizera mu rukundo nabishobora. Sinabishobora, nta nubwo nabibeshya umuntu. Kubera ko ntabwo nigeze mbona, uretse no kurubona sinigeze nanarurungurukaho ngo ndubone. Rero ibyo ni byo kwizerera mu rukundo byo ntabihari. Warutubwiye uti hari ijambo yambwiye warigarukaho? Naramubwiye ni iki gituma mfata muri ubu buryo? Utekereje ukuntu wanshatse dukwiriye kuba tubanye gutya. Arambwira ati umva nkubwire wa mukobwa we, nakubonye mu mujyi mbona nta ngeso ufite, mbona uri mushya mu mujyi, nagushatse n'agakwandura sida. We rero umeze nka puberi bashyira hara ku muryango, umuntu agashyiramo imyanda cyangwa se ibindi bintu adakeneye akabinagamo. Icyo gihe nza kugera ahantu njya, nza kugera wenda nk'umubyeyi nkicara nkamutekerereza, akambwira ati mwana wanjye nkore, mba naragiye hakiri kare ntarabyarana nawe na kabiri. Ariko nyine ni kwa kwihambira nababwiye. Yabikubwiye mufitanye abana bangahe? 2. Yabikubwiye mufitanye abana 2? Ni kwa kwihambira nababwiye. Abagore benshi babayeho ari kwihambira kubera kutagira aho bajya, kubera kutagira ibyo bakora, akihambira. Uko wihambiriye ejo bakagutera inda ukabyara undi, wihambiriye ukabyara undi, bikazageza ku rwego uwo mubyaranye gusize. Iyo gusize rero haza ingorane 3. Ingorane ya mbere, haza undi nkawe, akaza yigize mwiza, afite urukundo, amagambo y'ihumure, wamureba ukagira ngo ni Imana imugutumye. Ariko nawe azanywe gukora nk'ibyo wagiye yakoze. Iyo umwizereyemo rero, kubera ko utigeze ubona urukundo, utigeze ubona umuntu ukubwira neza, umwizereramo akagusigira undi mwana. Iyo agusigiye undi mwana, usubira hasi kuruta aho wari uri, kuko urugendo rwo gutwita amezi 9, urugendo rwo konsa umwana imyaka 2 nta kintu uri gukora, bandi wagombaga kuba uri kugaburira basubira hasi. Kugira ngo rero uzabone umuntu uvuga ngo afite urukundo rwanya, ureba muri kamera, nta ruhari, mbona ntarwo. Kuzizerera umuntu ngo afite urukundo, ngaje kubera ko abona ngo ufite abantu udashoboye kurera aje kuba gufasha, yenda niba arakeneye nawe umuntu umukunda, arabona wabishobora kumukunda, ukabyibeshyaho ko aricyo kimuzanye, ariko mu by'ukuri azanywe n'uko ubasha gupezanya n'ababana. Iyo ari ikiro cy'ubugaruka burakibahaye, niba ari 5,000 wakoreye ugahumiriza ukagura agasate k'igitenge ukambika umwana umwe, iyo bahuye asa neza yibeshya ko uwo mugore afite amafaranga. Yakibeshya ko uwo mugore afite amafaranga, wa wundi umubaza 3 bya nimugoroba byo guhaha
ahita amutesha agaciro akagira ngo woho kutunze abo bana ufite amafaranga hanyuma ikimuzana rero azaza no kurya ayo mafaranga iyo asanze ntayahari nawe wamwizereyemo icyo akora ni ugusiga guteye iyindi nda n'ubundi nta mafaranga yabonye akigendera. Ubu ngubu ufite abana bangahe? Mfite abana 8. Abana 8? 8 harimo 6 banjye nabyaye, 5 mwabyaranye n'uwo mugabo, na 4 twabyaranye n'uwo mugabo na wa wundi nabyariye wanyu wa gatanu. Hakazaho babandi 2 ndera hakazaho n'akakandi gatoya wabyaranye n'uwo ngo nawe wakwibeshya amafaranga. Yego. Aha, none uyu munsi wifuza ko ubuzima bwawe bubayeho gute? Umugabo yaje gushyira aragenda, wenda twihutishije, umugabo yaje gushyira aragenda. Yaje gushyira aragenda, yarabyutse ari mu gitondo arambwira ati ntago nkiri umugabo wawe, nawe ntukiri umugore wanjye, kandi umbabarire ntuzongere kumpamagara, nanjye sinzaguhamagara. Ndamubaza ubitewe n'iki, habaye iki? Arambwira ngo ya nta mugore nshaka. Hari saa 10 za mu gitondo afata bag arapakira ibikoresho bye byose bya gifundi, imyenda ye yose, inkweto, ibintu byose by'agaciro yari afite arabibika arabitwara. Hanyuma sigara muri iyo nzu irimo amezi 3. Nyir'inzu bati simusohora ariko ushaka ukuntu uzajya uyampagara. Mu yandi magambo yagutaye mu nzu itishyuye ifite amezi 3 y'ideni. Yego. Hanyuma nyir'inzu aranyorohera, nyuma nza kubona umuntu uyanyishyurira, ntangira ubuzima bushya. Ese nkuko uwo muntu yakwishyuriye, ujye utekereza ko hari umugore ushobora kujya kwiyandarika just kugira ngo akunde yishyure iyo nzu yikure mu kibazo, akaba yaryamana n'undi mugabo akayamuha akajya kwishyura? Utekereza ko hari abagore babikora bene cyane, ariko akenshi banabikora atari amahitamo yabo, ari ukubura uko bagira. Yego. Kuko njye nagiye mpura na benshi, numve ngo ndakubwira ngo nabyaye uwo mwana nari nabanje guhangana. Yego. Umuntu uzi umugabo wawe kwako ni nabwiye ngo hari ubwo umuntu akurira akajya ngo ufite amafaranga. Yego. Yabonye wambaye agakanzu keza. Yego. Ejo abonye abana bagiye ku ishuri barasa neza, akibeshya ko nubwo wa mugabo yagutaye ariko hari akantu wari ufite. Yego. Noneho ako kantu yakurebejeho katagaragara akagira ngo mo imbere kariyo. Yego. Akakubeshya akaza gushukisha ubusa, akakubwira umugabo wawe yaraguhemukiye ariko genda hari umuntu yagufasha ukagira ibyo ugeraho. Ntabwo aza yita ameze nk'umusamariyakazi. Yego. Ntabwo umusamariya mwiza, ariko ikimuzanye no kwakiriza ibyo ufite. Rero iyo aje yibeshye ko ufite amafaranga nawe yibeshya ko ayafite. Yego. Kuko ntashobora kuza kukureba asa nabi, abasa neza, afite amagambo meza, ukamwibeshyaho nawe yakwibeshyeho. Icyo gihe rero ashobora kwishyura nk'ukwezi kumwe. Iyo yishyuye ukwezi kumwe, hari ubwo akubwira ati unsanga ahangaha hari akantu ushaka kumfasha. Wahamusanga ugasanga aho wagombaga kumusanga siho. Mu by'ukuri umuntu wishyuye inzu abana bawe baryamyemo, avuga ngo uryama ukabyanga, utese wabyanga uhereye kandi uryamye mu mafaranga y'ikofi, ntabwo byakunda. Akenshi rero bibabaho cyangwa se bitubaho atari amahitamo yacu. None muri urwo rugendo umugabo amaze kugenda, ubuzima bwarabadiritse, mubaho ubuzima bubi, uyu munsi mubayeho gute? Iyi munsi tubayeho nabi cyane. Icyo gihe nsiga hashize nk'ibyumweru 2 agaruka mu rugo, ariko agarukana ubugome. Abana bari bari ku muturanyi, arahamagara ninjira mu nzu ndamukurikira. Habayeho ifatwa ku ngufu by'ubwicanyi kuko ntekereza atari we ku giti cye n'ubwenge bwe bwabikoze. Icyo gihe habayeho imibonano itateguye. Ubwo yaramaze ibyumweru 2 agiye agutaye. Agaruka aje gufata ku ngufu. Ati vayo, nzanira vayo hano. Ariko mu mutima njye nimva ko uwo munsi ndi gupfa.
hanyuma ndinjira nkuramo bigera mu bwanwa ndumva ndushye ndapfuye nibyo nashakaga, urupfu rudafite ibimenyetso. Yarasoje aragenda nsigaraho, akaguru kamwe kari hariya kandi kari hariya. Yari yanyweye imiti cyangwa wabonaga ari yabikoze ate? Donc kugira ngo bigende gutyo yari yabaye iki? Ntekereza hari ikindi kintu yakoresheje kuko si we nabonye icyo gihe. Uwo mama wari ufite abana yaje kundeba, wajya kwa muganga ukubwira ngo ukora umwuga w'uburaya. Mu guhinduza imiti, umuganga wajyaga kumindura imiti yarabanzaga akambaza ngo mbese ukora umwuga w'uburaya? Mbwira oya, ntabwo nkora umwuga w'uburaya. Kubera icyo umeze gutya? Nyine nkabasobanurira ntibabyumve. Yego, ntibabyumve. Bakambaza uwo muntu acyakora iki hanze? Mbwira nta kindi kintu namukorera, mwe mu miti ntazi. Imiti narayinyweye igeze aho ndaruha pe. Najyaga ngendana amazi mu icupa, ubonye ndi kugendana amazi mu icupa akajyana ubusirimu nayaguze, mbese akumva ni ubusirimu nadukanye. Ariko nageraga nk'ahantu icyo nambaye cyuzuye, ati tuwarete nkakinagamo, afata mu isakoshi nashyizemo ahindura amazi nkayakaraba. Ubwo buzima nabo bari mu mwaka n'igice hafi 2. Imana inkiriza mu rusengero umunsi umwe mu gitaramo cya Noheli, intumyeho umuntu wari uvuye i Kabuga, aravuga ngo hano hari umuntu wafashwe ku ngufu n'umugabo bashakanye, urwaye indwara yo kuva, uyimaranye igihe, ariko Imana irambwiye mu bwenge ukijije kanseri yo ku nkondo y'umura. Aragira ngo kandi ahantu uri ntuhaguruke, wizere ko wakize, ejo mu gitondo uzaze guterana ushima Imana. Nishimye. Navuye aho ngaho mvuga ngo Imana urakoze, ungiriye neza. Mu gitondo bwakeye meze neza nta n'agatonye kaza, nambara umwenda w'umweru nari narawubitse. Urumva ubwo icyo kintu Imana yari ikoze cyakimpaye icyizere cy'ubuzima. Hanyuma niberaho nishakishiriza ncuruza ibitunguru, naba nabonye n'umuntu ufite ikiraka cyihuse cyo gufura nkagenda nkagikora, naba nabonye umuntu ufite abashyitsi avuga ati ngendeye umuntu umfasha imirimo yo mu rugo, nkagenda nkayimufasha, nkavayo nkacuruza ibyo bitunguru. Nza guhura na wa muntu rero sasa ukeka ko mfite amafaranga, ariko nanjye mubonye ngira ngo arayafite. Bituma nkora amakosa, njyana undi mwana udahuje n'abandi. Ariko amaze kunenda mbwira ati reka tuzayikurira, ndavuga oya, ntabwo nakora ikosa kabiri, umwana ngomba kuzamubyara. Rero ubu nafashe umwanzuro nyine, ndavuga aba bana ngomba kubarera mu byiza cyangwa mu bibi, ariko nzabarera. Ariko ndavuga ngo Mana uzanshoboze sinzongere gukora ayo makosa, uzanshoboze inzira zose nzanyuramo. Satani anteza ikigeragezo cy'uburwayi. Ikigeragezo cy'uburwayi cyaje naraguze ikibanza, narubatse, hasigaye gushyiraho umucanga n'urukinga, bihita bihagarara, njya mu bitaro. Muri twa dutunguru wacuruzaga? Ni abantu bamfashije, mbona ikibanza ndanubaka. Hanyuma muri uko kurwara niho ubuzima bwasubiye hasi cyane, ariko cyane hahandi hari igihe cyageraga nkumva najya no ku muhanda nkasaba, ariko nkavuga oya, kanihangane, nta muntu wapfuye yishwe n'inzara. Bikaba byakanga nkahamagara umuntu mbabarira umfashe iri joro abana barya, nabyo bigeze aho mbura aho mpamagara. Rero kuri ubu birankomereye, nararwaye njya mu bitaro, basanga ndwaye agasabo k'indurwe, sinzi ukuntu bakita mu zindi ndimi.
barambaga, aho bagakuye havaho ikibyimba, barongera barambaga. Nyuma yo kubaga icyo kibyimba haza ibibyimba byo ku mwijima. Ibibyimba byo ku mwijima byo abaganga bambwiraga ko nta muganga w'umunyarwanda uzabasha kumvura. Kugira ngo mbone umuganga, hari ubwo babyukaga bambwira ati hari umuganga dushaka guha fayiro yawe bakareba ko azakuvura, ishyura aya. Bakayambwira nkayishyura. Akohereza igisubizo kivuga ko atabasha kumvura, ayo ngayo yagiye ntago ari bugaruke. Imana ingiriye ubuntu, umuganga wo muri Cameroon avuga ko azabasha kumvura. Antangiza imiti y'ukwezi, ariko arambwira ngo ngende nshake 6,850,000. Ninyabona nzagaruke Faisal bambage. Ariko nubwo ntari ntarayabona, 150 ya buri kwezi yarabonekaga. Abantu barayamaga. Agenda agura imiti nkaza mama. Ariko ayo mafaranga miliyoni hari nabo batunze abana. Yego. Izo 6,850,000 sinari buzayabona. Yego. Nago nari buzayabona, byari burazarangire mpfuye. Hanyuma rero umunsi umwe Imana ikajya imbwira ngo nzagukiza, uzakanguka usanga uburibwe nabujyanye, uzabushaka ubuguri. Ndiye nkahora nisetingamo ko nshobora kuzapfa, ubwo buribwe nkaba ntakibwumva bugashira biciye muri izo nzira. Ubundi nkizera ko Imana ishobora kunkiza akira nkaba muzima. Uburibwe bwaba bwinshi mu mubiri, kavuga oya ntabwo ibintu Imana yabinkiza ntiyabishobora, ahubwo ngomba kuzapfa. Hakaba hari ubwo mbyutse mfite kwizera ko buri bunire nakize. Ariko Imana ibintu dukorera suko twayizeye cyane, suko hari ibindi bintu twayikoreye, ahubwo yo kuko yabigambiriye ikanabivuga, ikurikira ijambo ryayo kugeza ku mwuzuro waryo ikarisohoza. Hanyuma nawe washidikanyaga ugahita uvuga ati cyakoze Imana iravuga kandi irakora. Nuko ukuntu yabingenjereje inkiza ibyo bibyimba, mara amezi 2 ntasubira kwa muganga. Muganga wanjye arabimenya ko ntajyayo, aranyandikira ngo arebe ko nkiriho. Ndamusubiza ndamubwira ngo ndi muzima, ahantu mbabara. Arambwira nzajye Faisal gukoresha ikizami, ciye muri Mirayi basanga nta kibazo mfite. Barambwira ati genda wicare, inkovu zawe zo mu nda ni mbisi, wicare ubuzima bwongere butangire buba bushyashya, umwijima wawe wongere utangire ubuzima bwo kongera. Akubwira ko yari kanseri y'umwijima. Arambwira ati ntago wakira. Abwira abaganga bati ni mundebere neza n'abantu bya bibyimba ntabiri, ati ntabiriho. Ikishijwe n'iki ko yari kanseri. Ko natinye kubimubwira kugira ngo atiheba ko atari ibintu byica umuntu vuba, bijyanywe n'iki. Ariko arambwira ngo ndi umuntu wa kabiri mu bantu avuye bagakira. Rero nabyo ndabishimira Imana, ni umugambi w'Imana, ni imbaraga zayo, ntabwo ari izanjye, siza amafaranga, ni imbaraga zayo zihagije. Imana yaragukijije, yaranyijije. Ntabwo ari iyo miti byari byo byose. Ntekereza atari yo, kuko n'uwayimpaga arambwiye ngo ntabwo bishoboka. Ko yambwiye imiti naguhaga yari y'ububabare, ntabwo yari yo kuvura indwara. Rero ntekereza mpamya ntashidikanya ko Imana ariyo yabikoze. Yakuvuye. Rero nabyo numva mbishimiye Imana. Yego. Buri munsi yo muri ubu buzima wakomeje kwizera. Uyu munsi ni iki umuntu ushaka kugufasha cyangwa se ushaka kugirira neza yakora? Ushaka kukugirira neza muri ubwo buzima mubayemo n'abana 8, uri wenyine nk'umubyeyi wibana, uwagufasha yagufasha iki? Umuntu wamfasha nifuza ko hari ibintu nakoresha amaboko yanjye, nkacuruza, nkabasha kugaburira abana bidaciye mu biganza by'undi muntu ngo mubwirege umunsi nta biryo bihari, umunsi nabuze isabune yo gufura, waduhaye 1000, waduhaye 1000, waduhaye 2. Nk'ishuri rifunguye usanga abantu nabazonze, mumfasha abana bajye ku ishuri, mu mamakaye mugire gutekereza umuntu tutaziranye, ariko mba nabazonze pe, mba nabazonze. Ariko ntago ari amahitamo yanjye, ni ubuzima bubi buba bwabiteye. Kuko mfite ubushobozi nabikora nk'inshingano z'umubyeyi,
kuko abana banjye ndabakunda narabaruhanye. Rero umuntu ushobora kumfasha yamfasha kubona icyo gukora, nkacuruza, Imana ikabiha umugisha, nkabasha kugura ikaye y'umwana akajya ku ishuri, nkabasha kugura kandi kantu umwana akeneye, nkabasha kubahahira bakarya. Abana bageze mu wa kangahe? Hari uwiga mu wa 3, mu wa 2 segonderi, mu wa 4 segonderi, mu wa 6 primaire, mu wa 4 primaire n'uri garidiyeni. Abo bana bose bajya ku ishuri bafite ibikoresho. Hari ubwo rero iyo ishuri ryegereje, Mana yanjye umuntu tuziranye bayihagaritse umutima, kuko mba ndi bumuhamagare kandi nta kundi kuntu nabigenza. Simfite ya mahitamo yo kuvuga ngo reka njyamane n'umuntu kugira ngo mbone amafaranga, ntago nabishobora, sinanabikora. Rero kubera ko ibyo bintu ntabikora ntanabishobora, bituma mpamagara umuntu wese tuziranye, nkambwira mbabarira umfashe abana bajye ku ishuri. Hari ubwo abandi bajya ku ishuri. Hari icyo leta yagufashije kugira ngo abana babe babasha kwiga? Nyuma naje gushaka icyangombwa cyo kuba ntishoboye, njyana ku ishuri, abana bariga, ntacyo bishyura, ariko ibikoresho n'ibyo kurya mu rugo bikaba ari ikibazo gikomeye. Usanga umwana ajya ku ishuri, igipapa cyacitse akagenda gikurura, uwa segonderi akamara icyumweru adafuza urukweto, agenda hano ukabona rwazanye ibizinga, aho kuba naho ubona ari ibibazo. Kotegisi z'abana kuzibona bikamvuna. Ufite abakobwa bangahe? Mfite abakobwa 4. Nawe? Nanjye. Kotegisi kuzibona ziba ari ikibazo. Hari ubwo njye nakabwira umuntu w'umubyeyi ambwira nti uri umubyeyi, ndabizi ko utanyumvira ubusa bwaro nk'igihe kuri kotegisi. Urumva niba nyisabye iyi munsi, ejo ndashobora guhita tungurana kazamo nayo nkayisaba. Nawe kandi? Nanjye kandi. Rero ubwo buzima burampangayikishije ku rwego iyo nicaye mu nzu njyenyine avuga Mana maze iki, ni iki maze ku isi, ko ari ubizi ko nzabaho nabi gutya, basaba abana bibaha abantu batigeze babyara, nkitotomba nkitunganya, ariko finally bikarangira mbwiye Imana ngo mbabarire. Yego, kuko nitonganyije nkakubwira nk'umuntu uzi gucuruza iki? Ibintu byose nabicuruza kuko ibintu by'ubucuruzi nabinyuzemo. Nabasha gucuruza ibitunguru, ni nabyo bintu nkunda. Nacuruza ibitunguru, nacuruza indagara, nacuruza ubunyobwa. Ibyo bintu byose byazana ubuzima abana banjye bakabaho, ukishyura inzu bakanarya bakabaho. Yego, muri make umuntu wese ufite umubiri, ufite umutima, ndabinginze, ntago ari amahitamo y'umuntu yakishimira kugira abantu ngo mumfashe, ariko umuntu wese ufite umutima, ufite umubiri, wavutse kuko navutse cyane, noneho umuntu wavutse akisanga atagira papa we, yakisanga atagira mama we, hari umuntu ufiteho inshingano atazishoboye, ukagira amahirwe ukabona urize, ukagira amahirwe ukabona ufite akazi, basi ungirire impuhwe kubera abo bana. Umuntu uri bumfashe agirire impuhwe abana banjye. Yenda jyeweho umuntu ashobora kundeba akavuga ati uriya muntu ni muzima, afite amaboko yabasha gukora, ukaba wabitekerezaho gutya, ariko ntuza kwibuka ko wakuze hari abandi bantu babigizemo uruhare, nze kumfasha kugira ngo aba bana nanjye nzabigize imbere, kandi Imana izabaha umugisha. Urakoze cyane. Niki usoza ubwira abagore cyane cyane bari mu ngo, bubatse ingo zabo, ariko bashobora kuba bari kunyura mu buzima nk'ubwo waciyemo? Ese bakomeze bizirike? Ese ibibazo bihari? Ese bagira ubuhe bwenge? Kuko umuntu uramubonye ku nshuro ya mbere, ariko urarenze ubyaye abana 3, inyuma yabo urongeye ubyaranye nawe kandi mubana, kandi akomeza kugirira nabi, babigenze bati? Iyo mbivuze gutyo abantu bamwe bahita bumva yuko ari ukubwira abagore ngo batandukane, ariko iyo urebye
ese uba wararinze ugeze aho ngaho hose ukiri kumwe n'uwo muntu? ni bwa buzima bwo kuba umuntu yihambira kugeza aho umuntu agufata ku ngufu, yaragushatse yaranagutaye, akaza akagufata ku ngufu bigambiriwe kugira ngo akwice. ni bwa buzima bumeze nko kwihambira. Ariko icya mbere nabanza kubabwira abantu bari mu ngo zabo, bari mu buzima buhishe, ugasohoka wambaye baze nziza, ugasohoka wambaye ikanzu nziza, ariko nyamara mu nzu udasinzira. Inama nziza ni uko aba ufite Imana yagufasha kubarera, yagufasha kurera abo ufite wongereho abandi. Ikindi ukagira umutima ukomeye niba uba mu nzu yawe udakodesha, ukagira umutima ukomeye, abo bana ntuzabasige ku gasozi, kuko abo bana nibo maboko yawe ejo hazaza. Ka kazu na cya kibanza byahereye he? Inzu na cya kibanza biri aho ngaho, ntabwo ikoze. Uwangirira neza akamfasha ko yuzura, nayimufasha. Yamfasha gucuruza, nzi gucuruza ibitunguru, indagara, ubunyobwa. Ni nabyo bintu nkunda, kuko hari umumama twajyaga tujyana nkajya kumufasha mu buryo bw'ibiraka. Nari maze rero kubimenya, ibyo nabyo mbibonye nkabicuruza, byafasha ubuzima bw'abana banjye, abagaburira n'ibikoresho by'ibanze nkabasha kubibona. Ikindi, umuntu uri bundebe, uri bunkurikirane, ndabasabye, ndabinginze, nibuka ko wabayeho kubera abandi bantu, nibuka ko wize kubera abandi bantu bagufashije kwiga. Mbese nturebe uyu mugore wicaye aha ngaha avuga ngo mumfashe, basuriye abo bana nabyaye. Ntafite kwa sekuru ubyara se, ntafite kwa sekuru ubyara nyina, igisekuru cyabo ni njye jyenyine. Rero umuntu uri bumfashe, amfashe kubera abana nabyaye, amfashe basi mbashe guhindura ubuzima bw'abana banjye, bige, barye mu rugo, ibikoresho by'ibanze mbibone. Kandi ni ukuri pe, Imana izabaha umugisha, izabaha umugisha. Abana ufite harimo abakobwa 4, ujya ugira impungenge ko nabo bashobora guhura n'ubuzima nk'ubwo waciyemo bitewe n'ubwo buzima muri kunyuramo? Njya ngira impungenge cyane, nk'iyo umwana ansabye nk'isuve nkayibura kandi mbibona ko ayikeneye, nikanga ko hari ushobora kumuha 1000 ntabizi akamufatirana. Bituma nikopesha rero nkabyikopesha, rimwe na rimwe nkabura ayo nishyura, abantu bagora banyishyuza. Kotegisi kuzibona ziba ari ikibazo, rimwe ndazikopesha ubundi nkazisaba. Buri mubyeyi mugenzi wanjye mfasha mbone kotegisi, iyo nyizanye umwe ashobora kuyikoresha, ejo bundi undi nawe akabaraje, nanjye kandi ejo nkaba nayikeneye. Rero ubwo buzima buranguye, ariko mumfashe basi ibiganza byanjye bigira ikintu bikora. Imana izabafasha namwe nimugeraho mwebwe mutabasha kwifasha, kandi Imana izabaha umugisha. Amina. Urakoze rero, ngira ngo ibisigaye Uwiteka akugirire neza, Uwiteka duhana umugisha. Kandi ndizera ko waganiriye, wabwiye ababyeyi, wabwiye abubatsi ingo, kandi buri wese yakuyemo isomo rye. Ahasigaye reka tutegereze Uwiteka. Bakundwa, igihe ni iki kugira ngo dufashe uyu mubyeyi. Umubyeyi akeneye ubutabazi, akeneye wamwitaho, akeneye wamugirira neza. Umufashe uko wishoboye, ntawe wakwaka iby'umurengera. Icyo ushoboye abe 500, abe 1000, cyohereze, abe angahe. Watubwira nimero yawe ya telefone? Nimero yanjye ya telefone ni 079 57 09 301. Ibaruyeho amazina y'umwana wanjye yitwa Mucyo Jean de Dieu. Nta yawe ugira? Iyanjye irahari, ariko sinyikoresha kubera ko iba muri CRB. Nafashe ideni rya telefone, narabuze uko mvugisha muganga, byasabaga WhatsApp kandi sinari nyifite. Hanyuma rero kuyaka ndaremba, sinabona ukuntu nyishyura, birahagarara n'iyi munsi sinabasha kuyishyura. Ubwo bivuze ngo n'uwashyiraho 1000 bahita bakijyana. Niyo mpamvu nafashe simukadi y'umwana. Yego. Ni ongero yisubiremo iyo simukadi y'umwana? Ni 079 57 09 301. Ibaruyeho Mucyo Jean de Dieu. Mucyo Jean de Dieu. Yego.
urakoze cyane. Imana ibahe umugisha. nawe